iki ngabagabo ngo bandi imbere ngabagabo ngo ngo mu muhanda ariko nk'umuntu waturanyije barabana ba CTU kuki yatwabagabo bacu bose kuki yatwabagabo bacu bose agasiga emagweja ibimonyo nibari biki ko ndo wowe ko umwana wo muri CTU uzaza kurongora ibihomora by'ikiga ninde mwana wo muri CTU uzaza kurongora icyondo abona sima ayiwe ayisha we ayisha namba baje we nukuri ko nawe nicyo washakaga buriya ari umugabo w'umubosi imana imbabarire nuko nyine nago namwubaka ko n'ukire pe ariko tumaje gura inshuro nyinshi akambwira tuzajya re ngo Dubai ngo tujye kwirongoranira ikabaye n'akazi wajya kubura kubera ukuntu wari uteye nabi wahora ni iki kandi barashyiragamo abantu bagati iki kintu kiba kimeze nk'igihungu mu kihorere bakajyana abana bameze ariko nanjye nsigaye nsoka nkabakubitiramo akantu gato eh asigara mbarebera muri rinete eh ariko mana Oya, uracyavuga utucika intoki. Ariko disi n'ubutamenya. Ntiwamenye Samsung 250 twakuzane bya bikoresho bya electronic. Karundu original kuva ku nganda zabyo. Ibyo mu rugo do flat screen kuva kuri pouce 32 kugeza ku za rutura 85 kandi tugwana n'ibikoresho bya DSTV. Frigo zacu tuziguhana na compressor ifite garantie imyaka 20 kuko tuba twizeye ko uzayikoresha igihe kirekire nta bibazo guteza imashini zifurazo nirurangiza nizimwufurisha imyenda yawe ikagarura ubushye bwose nka utayambaye zikaba ziri digitali naho ntacyabaye ibikoresho byose tubiguhana garanti imyaka 2 simbukira ku iduka rya Samsung 250 rikwegereye uyu munsi nturenze wigure ibikoresho byo mu rugo bigezweho kandi birambo udahenzwe i Kigali ni mu nyubako ya KCT Inyabugogo Gisimenti na Giporoso ndetse no mu mujyi wa Musanze inarubavu sura imbuga nkoranyambaga zacu Instagram X TikTok na YouTube hose twitwa Samsung 250 i Rwanda kandi ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri 07788 6981. Erika nongere ngusuhuze kandi nizeye ko ahuri uri kubaho mu buryo bwiza cyane. Nitwa Irene Murinda habikasha makocyo cyangwa se Mordekai muraza kunyihanganira ka gripe kankubise ariko uko byagenda kose akazi kagomba gukomeza. Turi kuri Onomo Hotel, wa mukobwa ufite imbunda ku maguru hose wari umusoro ugezereye bakikanga washatse kugutereta yibutse imbunda ngo ushushanyijeho bwa buramwica. Ibi biravugara nkoreraho nge nsigaye nkora kuri mikoro nasanga ivuga agira ngo barancometse kari kuvuga ngo nkwereke ngo sigaye bigeza gute muri stade nari bize nkoraho gutya ndavuga ubu nubanga ibintu ndi buvuge uyu muturage uri aha ngaha wese arabyumva namwibohoje ku ngufu n'utari ufite gahunda yavuyeyo yibohoye mu kwibohora baguhaye mikoro ibyo biro byo kuza kuvuga ngo washe ngo muri stade ngo kuza kureba ngo ntabwo uza kwibohora yatashye yibohoye ibyo se ni ibiki wakoze kuri mikoro avuga uti ibintu ngiye kuvuga ibaze ko abantu bose arekada ibyo nari ngiye kuvuga byo nari mbizi ko ndi bubivuge yego navugaga ni iyi mikoro iravuga kwanza iravuga urabanza uribita agakikoraho wibohora ewa mana yanjye icyo gukoza mu buzima uzabwira abantu bumwe ariko namenye gripe yahise gufata oya njyewe nyimaranye iminsi kabisa mereye nabi akavumbi twariye nayikuye ikayonza ewa ikintu irimo irankora ahubwo njyewe meze nk'aho wagira ngo irimo iragabanuka ariko ndibaza ko abantu bose bagiye muri kampeni sinzi ko hari umuntu uzavayo rwose
atarwaye grippe akagrippe kameze nabi kabisa kwera ko akavumbi kare kariyo ari ari ivumbi ryinshi pe ako kare gakeya cyane eh mu gitondo nari mfuye ayo bati nko bimeze bite ni wanes kamaze ndebe cyo kuzutwete kuvuga amagambo nabize ugiriro shaka uhita wataka manje turebe no kucyangwa Gabriel oya ngiye cyane no no wa Jean Bebe bya byira binini wambaraga cyero tari bagisha naragira nte tari bagisha ego amana ubwo aho ni he babaga inyabugogo ni mu nyama ni munka ubu nago ndi kubona ukuntu sika yongana birambabaje rahira uje utabimbwiye ngo nze nabipanze nagoswe uri kuwamba aragasara bati nabonye wambaye ndi kwamamaza uri kwamamaza birambyambaraye ngiye kwamaza nago nabyambara ngiye mu nda yabakobwa ako mara yaje nta hantu bitakunda indoroziko byara za reka nkubwize ukuri igihe cyose ugiye kumukaba bazima ubyuka ukumva amaguru amavi ibingingo zose zirakora na kintu cyose kidashoboka ahubwo biterwa n'uburyo ukitwaramo ibintu byose muri isi turabyemerewe narabatijwe nta cyo mama pasteur ambwiye ngo ikisha mama pasteur we ego mama pasteur ambwiye nzatinyike ibintu abantu batatu ngo bashobora kunungura icyo cyari cyose cyane kintu cy'ambere n'umuntu usenga uwo nguwo kabisa wa kabiri n'umuntu w'umwana wa gatatu n'umuntu wize eh wisane nsa we anungure nibutse ko ishuri wari vuyemo aho nago nagutega wowe ishuri ryo wari vuyemo icyo utazi nuko mbyuka mu gisinziriye icyo utazi icyo utazi nuko yeba ibitekerezo byawe indirimbo yikuye yakera koko iyo bayita icyo utazi young dreams ya icyo utazi umwana w'umuntu yagutungura ariko muri abo bantu bose ujye witondera umuntu usenga yego isaha yose yagutungura sega yusenga niho nabonye hari ubwihisho ahandi hose hararangaye nukuri ku Imana abakozi b'Imana nizere ko mumeze neza mana yanjye ubu nsigaye mvuga n'igihe ngisereye nagiye kubona mbona barakubatije bukeye numva bari kuvuga ngo bakwishye ngo bakubatize sinzi umuntu ntabwo ibyo bintu ndumva narabyumvishe ntabwo nabyumvishe mbibonye ahubwo ndumva umuntu nabitekerejeho ariko nahise mbitekerezaho ndavuga ukuntu mbere nakunda ibiceri banamupesa oya hariya nago imana ibyumve n'abantu babyumve nta muntu wigeze unyishyura niwa kamamaza urusengero oya narwamamaza igiceri cyawe niwa rwamamaza none ariko hariya kuri ino nshuro nagiye kubatizwa n'ingiyo ho ntago wishyuke ntago nishyuwe narabishakaga nashakaga gukizwa nashakaga gukizwa nashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza wanjye byanyabyo nari nsanzwe nyirijwe nari nsanzwe nsenga ariko hari ibyo nari ntarakageraho hari nibyo nari ntarakamenye buse akobriya ko nambere wambwiraga gusenga ndasenga ariko nari ntarabatizwa eh acyo cyo yego narabatijwe rero kandi yubatijwe ari ibintu byinshi bihinduka mu buzima bwawe naje ndi cyare mwigishye sibyo sinakubakomeje kurirwanira buretse nagiye mu mazi narabatijwe nese ubu ngo bivuze ngo icyaremwe gishya ubu mbere yo kubatizwa na nyuma yo kubatizwa ntago mubona ko ndi icyaremwe gishya reka njyewe nduvuze nyuma mbere ya operasiyo iyo niyo operasiyo nari igaragara ko ndi icyaremwe gishya iyo niyo operasiyo amafoto arahari rwose nakubona gufasha aka video uri muri hejuru muri turi muri campaign wambaye agapantaro kakwegereye n'agapira gato mu nda nabaga ni wa muhungu abaye icyaremwe gishya pe tavuga ni terebye yabaye cyari mugisha eh haraho biragaragara mu buryo bw'umwuka nabwo nta kibona se kwabaye cyari mugisha eh ubu ntago umuntu yagukorera ikosa ngo uze hano mukora iki umujyane mu mvura buya namuhugura noya namukebura
Aba oronose kubyita kumukebura. Yego. Udakoresha amagambo akakaye. Nubwo ayo magambo yazamo yabaraye yo kumukebura ahubwo nuko abantu ku ruhande bahita babifata bakabigira nk'aho ari bo mbibwiye bakishyanutsa bagatogota nyamaze ubona bibwiye abarimo arumva bahari aya rero baravuga bati iyo wakira umwami Yesu neza iyo ukubise urushyi mu rusaya umusaya w'ibumoso utega n'uwiburyo ibyo bintu ni Yesu wabikoze kandi Yesu yaragize yaragiye Oya ntabwo yabikoze. Ntabwo nzajya kubeshya. Nabonye umuntu wigeze kuvuga navuga ati rwose ngewe kandi uwo nanjye ni Brian. Ntabwo nzajya kubeshya Imana ngo Imana ni Imana ireba mu mutima ireba mu misokoro mu mitsi. Ntabwo nzajya kuryarya Imana ngo nzakunda umuntu utankunda jamais. Kwari ku ijambo ry'Imana rivuga ngo mukunde n'ababana. Rirongera rikavuga ngo nkunda bankunda ariko Imana nayo irikunda koko. Nkunda bankunda. Nkunda kandi abashakana umwete bazambona nkunda bakora iki bankunda yego iyo ni imana ariko yego iyo ni imana nyine noneho rero ngewe Brian ntago nzajya aho ngo ndyarye abantu ngo rwose ngo narabatijwe ngo nkunda abanzi banje yewe nago nkunda abanzi banje yesu we abanzi banje ndabanga ku buryo niyo numvisha ibyago byabagezeho ndavuga nti okay ambo Ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba original giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi akiri igisubizo dore ngiki iguriro. Rambagize icyo ushaka kuri ayo masoko rero ubundi utugane tukikugezeho mu minsi irindwi kandi dashobora kurenga 14. Dore dukorera hani Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket ni floor ya 3 cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe igurira shopping. Ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0. Umva aka kantu ushobora kwishyura 50% anduka yishyura icyo watumye kikugezeho itubwo titerebye ndacaca kanye nago navuga mu ruhame ariko mu mutima urakavuga ariko marimo ndavuga nti kompiriya ubwo rero warakijijwe ubwo urumva warakijijwe nawe byakuba abanzi banyu mubasengere mu bifuzi neza reka nkubwize ukuri nge muri no mihanda afite umuntu wankoreye ikintu kimbuza amahoro ndagenda mfukama imbere y'uburiri bwanjye ndavuga ngo mana nisenga isengesho ribi rishobora kutarenga hano hejuru ariko uyu muntu waramuremye wari ubizi ko azaza kankorera amabara mu isi urabyirengagiza ntiwandabura ngo mugendere kuri urandeka tugendana ubizi wari ubizi none rero ubwo bibaye ngombwa yuko ibibi we hari reka nkubwize ukuri hari igihe umuntu agendana igishoro bwa mu bwonko gute umuntu yaragiye antera igishoro bwa kijoro rimwe ariko hari ikiboro kijya kiza niba ari njye kibaho niba ari n'undi muntu urakiyumva hari ukuri ikintu cyiza kigakubita mu mutima kikahuranya mu mitsi kiba nk'isegonda rimwe ngo pa kigahita kicecekera icyo kintu cyari cyakuzaho ukumva umusamana icyo kintu cyiza kiragukubita nk'iyo ufite ubwoba kikagukubita kigahita kigendera icyo kintu nicyo cyambayeho ijoro ryose ndavuga mana uyu muntu ni wowe wamuremye ni wowe uzi ibyo wamugeneye ni wowe uzi ibigomba kumubaho yampemukiye nta hantu namurega ya nawe kandi byamemukemura wa mana urabizi ko ya ibi bintu yabimpemukiyemo subizi uyu muntu rero mbabarira uzamba bari umuhereza ibintu bimukwiriye kandi ibyo bintu uzamba bimukwiriye uzame kubibonesha amaso yanjye sasa rero ibyo bintu iyo bigiye ku isuwe ntabwo biraba egada birimo bira ariko mana ubusenge umuntu nabimana uzi ukuntu nanjye nsigaye nirinda guhemukira umuntu kugira ngo atazansabira ikintu kibi ku mana yesu iyi mana irumva ntukasengere mugenzi wawe umusabira ikibi mwaturaho ikibi kirabo yesu kumusaraba ndakubwiza ukuri bamaze kukumubamba yaravuze ati mana ubababarire katababariye igisambo cyamushyanutseho
hari igisambo kigize intyoza kigize nka wagira ngo umusaraba n'utuntu kiba kirajajwe ngo ngo nawe hikure ngo ngaho nimburu wadanje ntabwo se ngo umaze iminsi ngo wigira nkaho ngo ari we muntu ngo ibintu byose ariko kiriya gisambo cyo ari ikindi hari ikindi nyine nibyo ngo wa muntu reka nkubwize ukuri iki ko kihari ikindi nacyo kivugiye ati wambabari twiyati turazira ibyo twakoze uyu muntu rwose ararengana wanyijyane kuki niba ari yarababariye ibyaha byose n'abantu bose kuki cyatakibabarenga kijyane kijyane se bari bari mu rugendo rumwe icyo kindi ariko cyo abamwishye nibo yabwiye ati nibo yavuze ati babare ntago bazi ibyo bakoze kubera ko bari bamuhemukiye nanjye nsengana naravuze n'Imana ibyo yakoze ntago abize ariko ufite ibyo wamugeneye uzamba bari umugenera ibindi nanjye mbibone kuko arambabaje ko nta wundi namuregera no gutera abantu mwako ngo ngubwo umuntu aramutse avuga ati runaka yaneye mwako ngo yababeshye nta muntu utera umwako sibyo ahubwo imyaka abantu barayivukana oya simbyemera nta muntu ukasira ndabwo n'igihe umuntu avuka ari umukasiro we ku giti cye mukasiro reka nkubwire erega nkubwire satani erega hari ikintu mutazi umwuka w'imana urakora kandi ukorera mu mubiri n'umwuka wa satani urakora kandi ukorera mu mubiri kandi turi mu isi yajugunywe mu mwanzi satani rero iyo yibeshya akagucurwa akagufata akaba ariwe wakoreramo ewe uranduranya nk'urupfu uranduranya pe uranduranya ukanduranya ku muhisi ukanduranya ku mugenzi ukanduranya ku mwana ukanduranya ku muntu wese ukanduranya no mu nzego ukanduranya ukagera no mu nzego cyanduranya satani umva arabanza akakwereka ati dore ibintu byose ni ibyawe akagufata akagushuka akakwereka ko ibintu byose kabisa ari wowe satani ni umugome iyo abona bitangiye gukara arahana hari urwego satani atageramo utangiye no kwataka abana b'imana aravuga ngo hoya kambe nkwihoreye ndabona wakabije iyo rero yigendeye akagusiga mu icyo kibuga wenyine ahantu yakugejeje urahungetwa urahungabana mujikaze sasa hari ubwoko budakorwaho hari ubwoko butavumika hari ubwoko ugomba kuzajya ugera ukabanza ugacakiza ubwoko bw'abana b'imana nanze kukuvugeramo kugira ngo anyize ako kantu kawe ubwoko bw'abana b'imana n'uzajya ugera ku mwana w'imana ujye ubanza utekereze kabiri uvuga ati ariko uyu muntu sebuja bajya bavuga harya ngo ushake ngo ukubise imbwa abashaka shebuja uyu mwana sebuja namukoraho sebuja akaba ariwe duhangana subiri ntacyo murabona amba aha rero ngenge guhera icyo ukoze uderukana kera umura ubishyira mu ncama cyangwa tubicaga duherukana kera dire zo kwibeshya zitaravugwa ariko buriya mwebwe wabashyira ku maseta ngo bababage mwabyangara uzi ko umuntu aza akavuga ngo baramubaze ukagira ngo mwajyanye ku iseta melodi yagiyeho nabibonye mbonye bitoroshye ngo biranahenda cyane nta n'ingaga ntagira ngo biranoroshye abyane cyagiye aheza cyabaye imaraho reka ababwize ukuri si birabura na melodi bakayimaraho kugira ngo ibyo bintu nibyo muzajya mutuma mujijisha abantu mugatuma abantu badakora siporo mugatuma abantu batarya indyo yuzuye ikibuno mu meza bibaho mugatuma abantu batarya ntugire ngo izi nda zibyimbishwa n'uko ngo turya nabi mu meza abiri ugacira umubiri turya nabi warindi mucira umubiri tubwire turya nabi ako cyose arakubekeye koko ngo cyusa gusuye urwaye naramwandikiye message ndambwira cyusa ko wambekeye kwa Irene se ni ukuri ku Imana n'ubu ngo kuva icyo gihe ntabwo turongera kuvugana namwandikiye message uramurenganya namubwira cyusa boya ntabwo ari inosante narambwiye cyusa wavugisha ukuri njye nigeze nkubwira ngo kwanza wowe waransuye namwihakanyije ntabwo yagusuye
ubwo zigiye cyose yansuriye cyose yansuye narakize kera cyane kera cyane ariko ibintu byo kuza kuvuga ngo naramubwiye ngo ngiye kwibagisha what the fuck nayo mubwire heza yagusuye nyine warakize maze operation ngiye ni erega ibya operation ngiye wabibabwiye nari ndwaye njya kwa muganga ndavurwa kandi namwe niba mwumva mubabaye niba mwumva mushaka kujya mwese mwazaje bakababagara ahubwo bahe map hano hanze hari abana bakobwa bafite amafaranga yabo haze mbabage ase kubutazanya hano ko kubitereka nyihereye ayo mazi maskini nawe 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 nyihereye ayo mazi akonje nawe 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 ariko mureka umuntu w'imushagaraza nawe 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 nibwo tukirangiza amatora rega ntago turamenyera ubuzima busanzwe kampeni zirarangiye twihebye nawe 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 rikumva mwamaze tubijyemo reka mabwiza ukuri RPF yakoze ibintu byiza ariko hari akantu kamwe katanshimishije ka RPF RPF Buriya usubireho RPF yakoze ibintu byiza turya show ariko hari akantu kamwe konyine katari sawa agacyo ubwo kudusubiza muri ubu buzima bwa busanzwe none se mbona yuko icyo nacyo batagitekerejeho kubera iki se udutwara mu myidagaduro iby'umwero bitatu wanyuze ugahita udukubita muri reality twari tumaze ugahita udusubizamo byibuze niyo babigira nk'amezi atandatu ibi bintu RPF bitekerezeho buri mwaka bajya badukubita show tuzenguruka igihugu kuriya twabigenje ari amasite twagiyeho buri mwaka bajya bongera bakanyuzemo na perezida hari nkuneze twamuzika oya ntabwo bazabyita kampeni yuko turi kwamamaza umukandida umukandida twaramwamamaje kandi ibyo twashakaga byagezweho twaratsinze ahubwo noneho ageze abahari turyana izo show yumve wagwa perezida amaze iminsi ahura n'abantu abantu bagashaka kwigira nk'aho wagira ngo perezida ni uwabo bonyine nibo ngo yaremewe bakaza bakaduhagata bakatubuza amahwemo n'amahoro bakigira ngo wagira ngo perezida ni uwabo gusa sibyo ariko buretse anza wiruta ubu turare tubyinjiremo ariko munsi twahuyera ariko ja reka nawe waba byanze gato kuko munsi twahuye icyo nakunze cyowe baretse ariko betse nama mbanje gusimbuka oya shareka ninywera amazi nyabusa dore ibi ngebere mu bintu byananuye n'ibi birimo ni amazi n'utubuto abana turabeshwa koko Irene muri ino kampeni nibwo bwa mbere nabonye umuntu useka anezerewe bya nyabyo yego atari bya bindi umuntu yigirisha ngashinyika ubone ishinya ishiririye nibwo bwa mbere nabonye umuntu yishimye nibwo bwa ariko ngo muri abastari ariko mana yanjye nihe wajya gukorera igitaramo umuturage akarara kugogereye mu Rwanda ntibikunda mu Rwanda Rwanda so abaratanze inka naravuze ni wende ibi ngibi ruko turi mu masita yo mu cyaro reka turebe iby'i Kigali uzibumbogo rega papa yeva yatanze inka nimukitiranye ibintu buriya wowe uraho uratanga ibishego gusa ngo baragufata nk'umuntu watanze inka ni ukuri ko Imana mugende mwubaka amazina babahaye urugero rudasanzwe nibwo bwa mbere twarya show tumaze ibyumweru bitatu muri show ku buryo nyine buri muntu wese ndi kumureba nkabona ko byamutonze gusubira mu buzima busanzwe ni ibibazo none ngiye nawe mu na grip ikomeye nari uza kongera gufixinga buno buzima biracyangora biraza kugorana umuntu na post nze ngo ko campaign nangiye murabaho muti murabaho mumba baremo ja mana ya biragenda gute koko ngo RPF kano kanoza mu bintu yatekereje byibuze agomba gufata nk'amezi nkangahe ewana amezi nka turya show ugize gutyo ubona urahamagawe
bati turagushaka ariko mana we batabyumva batabishaka wo nibirara ariko nubwo ndikira hari umuryango buri kigoryi nubwo ndikira ntago ndikina uziko mama jaka kumfata nkajya ndu mukongo ma sindi kigoryi cyanya nago ndi kigoryi kiwa hari umuryango buri kigoryi On va regarder ça quoi. Alors, mourir en courant, on aura l'horreur. Les secondes ici, là, là. Je ne sais pas, je ne sais pas. Je ne sais pas. Ha muryango mwabantu byatumye nongera gukunda u Rwanda nkunda RPF njyewe ndi mu bantu barahiye kera cyane kera kabisa uri kumva Man, byongera gutuma numva nisanze urabona iyo ufite umwana w'ikigoryi ntago umuhanisha inkoni ngo ugende uhondagure ngo ujyutsindagira wica nabi ngo uru ntiruzahinduka oya umukubita ingingo nziza nziza izo ngingo akaba arizo zihindura wa mwana w'ikigoryi kuko n'ubundi umuryango ufite urwo rwana kandi uwo mwana naho mwamujye none urwo rwana harajya kuruhunika muri Togo bakarwemera ntibikunda reka da umwana wawe uramugumana bikigoryi ariko ukakigumana yego rero byatumye mvuga ni ariko man ariko shaka ngwiza ukuri RPF n'umuryango pe mise uri ikigoryi cyari cyari barama magaratina mu kivu kizane Tu as dit que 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 tu as dit
gato iki cyana ari kubundo kinabaye cyemuse undi iki cyana ninde wakiza niba kamenye yuko ara PF ari umuryango ntaga ari ishyaka ji ishyaka wahindura wa wanakodesha n'umuntu reka buryo yego numushisha rugamba wa mukodesha ari ku muryango ukoresha abana bawo umuryango yabavuze umuryango mu muryango hari abantu bahita bashaka kwigira nka wagira ngo president ni tonto tonto wa hano hafi do natwe ni tonto ji non, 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 umuryango ufite umwana w'ikigo ry'ukuntu umwana ari we baba bakunda cyane bavuga ati iki kintu mujye mugihoza hafi mwoka bya tuzacanganya ikigo giga ariko amana ja muzabazwa byinshi kabisa mani byari biryoshye sibyo nabonye abantu benshi banyandikira ambwira ati Brian wabikoze neza wabikoze neza nanjye ndavuga nti kabisa pe urumva iri assistant ya Musanze ni experience ngira ngo yari ubwa mbere wari wigezeho ni nabwo bwa mbere nari ngiye muri campaign ni nabwo bwa mbere nari ngiye mu bintu by'amatora mu byukuri ndi imbere y'Imana ibi bintu by'amatora bijya kuba sinigeze mbishyura kuko numvaga yuko urwo rwego si ibyanjye ari ibintu bibukumva hari abo byagenewe hari banyirabyo ibi bintu babirimo amakata menshi mu byukuri n'abayobozi bakuru batazi babatanga uburenganzira kuri bunyarwanda wese ariko babantu bahaye ubuyobozi bagashaka gushyiramo cyene wabo bagashaka gufata umuryango wacu bakawugira umuryango wabo bwite uri kuba shumi yanjye ntago president ari uwanjye umwenyine shumi ni uwacu twese hari abantu babigize nka wagira ngo ngo ni inkotanyi cyane kurusha abandi yego yeye ninde utari intore ninde ubu bwo noneho ngiye kubona yo mana we mana we ubu n'umuntu washaka ibintu byo kunzanaho ngo ibiki n'ibiki stage y'i Musanze niyo perezida yonyine yuriye yonyine usubira inyuma muri kampeni zose zabaye niyo stage yonyine yuriyeho yaririho abahanzi yariho abahanzi bahehe ko yaririho njyewe n'abandi ba mama bari bariho bari kwibyina turi gushyushya niho ahantu wari uhagaze niyo stage yonyine yuriyeho ahandi hose ntabwo ngeze ajya kuri stage ajya kuri ya platform avugiraho rero kwijyaho se gute speech yari kwijyaho gute nakubwiye ngo icyo mu muryango umwana umeze gute niwe babagira gute ese yeye rero kobera wowe ino nubwo ngubwo akubira nayo komana yanjye haja kabye ngo yeye rero kobera wowe amagara mamagara ndezi namenye mamagara ni ngo amagara ndamenye mamagara ni wewe hamaga kandi ba bana ba bahungu ba oye arije tuba ngo mamagara ese ahamagara ndabuki nago subwo bana natwe bari kudushyiraho bwe mwishi ibintu ngo nitwe bibaswa ngo bahita bamamagara cyangwa umuntu wamaka ko uhamagarwa nani urahamagarwa urahamagarwa n'umuntu w'akarere nta n'umusiti y'umuziranye yemba ndi kubipeperera abasiti ariko siti we mana we kandi njye umunsi umwe uzajya kubona umuntu nahuye na Ian byashoboka ntabwo nkibihakana nukuri ku Imana oya si nkibihakana ngenda musuhuze ite nitahira kubera nk'uko nk'ejo yaje gutora hano hirya kagugu iyo biri kuri murongo bamwarahuye hari n'umukobwa ari wako sha mwabana mwe nago muragotwa koko muragotwa pe ubonye ngo uragotwa na president akakwikoreraho iyo ari umwana uragotwa rwose president mukora ariko man ugiye ureba ako mari bira biboro bura nta muntu babyigishije amahirwe umuntu arabyukana man ako amana we ko waturemye ukagenda ushyira amahirwe wayanjye ni kwa kanga he wa mana we yanjye azaba ari ryarira uwo munsi se bizaba byagenze gute nk'uyu mwana nta n'umuntu munsi yari ari kwirebera imbere y'ibere ku murongo aya winini nye yiwinini ye nuno iya ni agoraza inyuma nusho no ariko ndakubwiza ukuri ko nyina twajyana mu itora twakinjirana aguhagaze inyuma yeye je uri ureka nkubwiza ukuri
uriya muhungu mana yanjye namubonye ibintu byinshi bitandukanye na nubu narashobora kumenya none ejo bundi muri gahanga ho yarabihuhuye bahagaze imbere yanjye umuntu man yarari kuvuga sinzi umuntu bari byararimo aramubwira telefone namucikirwa hasi bamanukiye rimwe bro aramwigeze yo kugira ngo ayimutorera ayimuhereze ugahura n'imbwija wata telefone ngumva shanga kuri icyo cyo papa yenge ni mudugudu mukuru w'isibo ariko mana n'ukuri kw'imana ibi bintu bijye bitwigisha Yesu we sha koko pe ijambo ry'imana avuga ngo imana ikuri cyubahiro cyayo buri ashaho yego imana ifuha ite ukimbangikanye kidogo niyo mpamvu iyi mana uyiha icyubahiro kiyigoma urabona nko kuba uri umwana wa perezida ushaka wazajya bro ahubwo nibo bakakugombye icyubahiro yego ariko none ibaze kwisanga honyine kuvuka mu muryango wa perezida na amahirwe mana sibyo sam na amahirwe pe ni ibintu birenze kubera yuko first of all ubu mustari utabishaka utanabiteguye ukira uki ukurutavunitse ukurudahangayitse uri kumva ariko none mana warangiza ugafata icyo cyubahiro cyose ufite ukakiyambura sibyo none ugashaka ko imana ariyo yonyine yitwa imana buri muntu wese ukamugomba icyubahiro ariko ejo bundi ku kazi bakongejeho ibihumbi bitandatu mujara uciye nk'amabe hano ubu ugishaka kwita ba telefone z'umuntu n'umwe ukizemo kode wese ushaka sekretari uzajya wicura kibiri ngo ajya kwitabira telefone ukizemo kode mana yanjye nabonye abantu bafite ikinyabupfura none ngenda barampabye barambwira ngo aba bantu nibo bashinzwe umutekano wa perezida ariko urumva ukuntu umuntu abarenze umuntu niwe wenyine nibo bari bari muri protocol buretse ibaze kuba ushinzwe umutekano wa perezida man ni ukuri abandi bose bakakugombye icyubahiro none ugasanga niwe muntu uri murubaha umuntu uwo ari we wese disi ni ukuva azibwira umuturage nabi babigizagayo neza ku ruhande bakwereka ahantu unyura nyura hano ukuza aragusuhuza sibyo yego barakubwira ati nure mani neza ariko we bahaye ngo kuyobora ngo timu ego kaho guri mugeze umwana wa perezida reka nkubwi uyo ngisuri ndamwigira ubundi zongeye ko barambonye muri rapev ubuzongeye kumbwira ngo nduwahe ega nkubwize ukuri no perezida yabwiye ijambo ndavuga nti hari abari buryumve nabi avuga ati mwese muri ba Kagame nagira ngo ntago mwabyumvisha eh ubu rero abantu bahise bafata bigira nka hari bo ba Kagame bonyine badashaka nuko nabandi baba Kagame iyo uvuze ngo nawe wabaye Kagame itarakara we twese turi G reka nkubwize ukuri ubyumva ubyiteho ibyo bintu byo kuzajya mushaka gufata perezida mukamugira uwanyu mwenyine ntago bikunda ubu se nawe uri Kagame Kagame Brian none ushaka kugenda ariko ibyo nibi ubona gukira igateka iyo gateka wikize reka nkubwize ukuri mane reka nkubwize ukuri mwebwe nicyo kintu urabona umubyeyi abana bose aba bakunda ariko ugasanga ubwo bwana harimo ubwana udashaka ngo nimba bamuguriye inkweto ngo na runaka bazimugurire kuko agashaka kwikubira utuntu twose akaba ariwo gashaka niba bapazanye mu migati itatu karya ibiri undi arya umwe abo bana barahari sibyo ariko nimumara mwese kubanza mukumva icyo uyu mubyeyi aba yatubwiye twese mukareka kugifata ngo mukigire icyanyu mwenyine muzacilinga mukuringa down ibona umwana wa perezida byo ubwabyo n'umwana wa perezida harya ni umuki ni captain ni umukapiteni wowe uri aho ngaho ntuzi naho bakorera ikosi ntuzi wona wagwane uriya aba yaranakoze n'agakosi biri seri ye kuko wamana njyewe nabonye amashuri yizemo mbona ikigo yizemo cya gisirikare muri amerika ni UK uri kumva ikigo cya gisirikare wowe uri aho ngaho urangije hano hirya mu gasarenda uje ku
nushaka numusuzi ntuhita umwana yarabyigiye yagiye ku ikosi mani mani bego uramuhunga aranzengereza aranshora ubwanga mu bwonko saba kobwa wese mwese muzakubwira ngende bi jewe sibyo ntunyitiranye narengize ngo wenda abandi babikoze ngo by'urukundo hariwo nuwo nabonye postinga ngo wamba barenga ukambwira icyo bisaba ngo mbe umugore wawe yabonye kuri Twitter nanjye umva bwa urari ariko ninde wowe kwa umwana wo muri city uzaza kurongora ibihomora by'ikigali ninde mwana wo muri city uzaza kurongora icyondo abona sima ayiwe ayisha we ayisha namba baje we Aisha yipanza kazi kadashoboka. Umuntu aragiye ariga agiye mu kigo cya gisirikare ariga aragarutse anafasha umwanya wagiye mu ikosi wa uri muri make up uri mu bugambo. Arangije kwiga mani arimuka iri zuba mwebwe baravuga ngo izuba ryarabakubise. Oya. Fatura uramwenda wambare. Umukara please. Nurangiza bro uhagarare kuzuba kuva campaign gitangira kugeza irangiye. Narababonye bataha nyuma yego abaturage bose mumaje gukora iki abambere ngira ngo mwana afashe nakano ko kunywa gakonje oye kuba icyaka kiba kibije waranyiza ukambwira ngo umwana nazajya gutekereza gushaka azaza muri subyo mu byondo yivurugutemo n'umwanya we yataye ari gushaka kumenya ibigize sima n'agacanga kagendanye na sima ntago bishoboka njyewe rero urukundo mbakunda njyewe ntago ari urukundo kuko njyewe ntago sinkunda ntago mu mitekerereze yanjye no mu bwenge bwanjye no mu bwonko bwanjye ntago nzigera ashaka umugabo niyo mpamvu ntashaka no kubona urukundo rukunda umugabo uretse se niyo mpamvu ntashaka no kubona urukundo rukunda ngo umugabo ngo rwa rukundo ngo rukunda ngo umugabo ngo rugakunda ngo umugabo ngo yakunze ngo umugore cyangwa se ngo umugore yakunze umugabo oya ngo urukundo mbakunda mani nababonye imikino bita discipline ntarigera mbona kandi mbona iyo discipline ahubwo nitwe twakabaye tuyibagomba ntago ari bo bayitugomba none ibyago nsanga ngo city you man ni bo bantu bafite ikinyabupfura gikabije ari bo bantu ba mbere bakabaye babibyimbamo byagera ku mwana wa kaga erega twese twabaye bakagame shiti yanye ubu nango ibintu bicyoroshye aranga bikiri bya bindi ngo gwiki yanahuye n'abantu bashaka gufata muze bakamugira uwabo bonyine ndarakara cyane avuga uti nibutse ko nanjye bamamagaye navuga ntabwo biri buvu yego wama niho naringeze uba witsabye telefone urahari ndahari urakubwira turahari barangije kumenyesha icyo bagushakiye sasa rero gufata buriya umwana ushonje ukamuha ibiryo shida kiba kibaye ikibazo gikomeye ariko reba Brian vraiment kumbwira ngo ngurahari ariko ja ubu rero aho nabereye Kagame njyewe nta nubwo nyishaka ngo bajye bananteguza ahubwo bajye bampa program bambwire ati twagiye batire bakubaza niba kandi ndashimira Imana ariko ntigeze mpamagara nabo ngabo bari batuyoboye muri team abo ba hafi abo bari kutuzibya batumye ntikorera mu karere k'iwacu ahubwo njyewe nahamagaye naba organizer abakuyamagariye ntago nabavuga ariko nibo banyihamagariye kuko ndabizi neza yuko umunsi wa mbere mumbona mu nama mwaratungu uyahageze ate uyu se nawe arimo gute se narimo kandi ari umuryango ariko se sha reka mbabaze kuba turi abana tuvuka turi abana icumi ukaba uba wenda uwa mbere njye nkaba uwa 30 bivuze ko nari umwana wo muri uwo muryango ariko no reka mbabaze ikibazo kuba turi abana icumi mu muryango umwe ukaba ufite imyitwarire ewana ngo ya inogeye yego njyewe nkaba mfite imyitwarire itanogeye ibyo bintu bituma iyo bavuze ngo abantu bo mu muryango wa kwa runaka nibaze njye ndasiga
Ngushaka kumwima amahirwe kandi muri njyewe ufite ibindi bintu nshoboye yego hari ibyo ntashoboye yego ariko ibyo bintu nshoboye uzabimenya gute utamaye amahirwe ngo mbyerekane oya hari aho warankonfirme nkikubona musanze ngabona harahiye naze avuga ni udop aha birabaye buriya rero nyimara kwe musinga musanze boss wacu yese amagara arambaga ati kwibohora uzaza gukora ndavuga nubwo nibyo kudica eh arambira ati uzaza ku MC nka nago uzadija uzaburi MC shia ayo nabyo kumwira kuvugana n'abaturage abaturage ndabakunda cyane turumvikana ewana nahise mvuga ni mana we nago nzi ngo nzavuga iki ariko icyo nsiyo nuko nzavuga no no hari n'ingabo abo banje no no ba bonye military z'abakobwa ye baba we narababonye kubwo ba military narababonye cyo koza mane kambwiza ukuri sha tu han turasukwe mane irene nge kuva bamamagara kwanza kujya gukora muri campaign mane byatumye numva hari ukuntu nyine ubukundi igihugu cyawe ariko hari ibintu utisangamo yego mane byatumye numva nyine noneho sha reka ngwiza ukuri ngomba kubahiriza itegeko reka ngwiza ukuri kwa kuri nyina ukunda iwanyu ukavuga ati pe noneho nanje ndahari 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 ntago ndi mfabuze ejo bundi twari dufite ikiganiro kuri arabie uri kumva ndababwira ni nago ngiye we ndi buboneke kubera yuko tugiye kujya mu ntare uri kumva muri ministeri barahamagara ambwa oya banza ugende mu kiganiro nkuko baguhisemo barakuzana bakuzane mu ntare nyokwe ngo umushabitsi DJ Buriyane Kagame bandicaye ngo itwa guki DJ Buriyane Kagame bandicaye erega mwe mu byanga mu byemere Kagame yaravuze ati mwese muri ba Kagame reka rero abantu bareka kubifata nkaho wagira ngo nibabonyere ba ko tubyitwara eh ega ja reba Kagame yabwiye umuntu ngo witwa Kagame akagira undi muntu ushaka kuza kubyangiza no kuza kubikuvanamo ibi byo turabihanganiramo ibi byo mwabantu ukubuza kubyita bashireho inzego zibishinzwe ibi byo ndabona byo ribu ntago yazabivamo kuko hano haraza kuba mihangana kuko ari abantu bashaka kwigira nkaho wagira ngo nibo nibo gusa hey kandi ntago biri bukundi campaign zigenda gutyo ziba zigenze fresh urakora nubundi cyo abantu benshi bakoreraga cyo kugira ngo insinzi ya PK yongere iboneke kiba kirabaye abaharahiye nukuri cyane yamavuri mura na man no hora nande na nimura nimura na pike ah uri muragira ngo nako tuzahura abantu bamaze imyaka 48 mu gakino bahuye ejo bundi ngiye ejo bundi ramwe nako tuzahura ni umva nibishake nzabe ncaje nibishake tuzahure ncecuye nibishake tuzahure byageze gutari ko tuzahura umukore mu kiganzu cyo musuhuze mubwire nti warakoze kuma izina ryawe ane ndimo ndahura na kavaga ashaka kuri nyaka yitwa gateka ibyo bintu iyaba yarabivuze nari kuri yo site mwese muri bakagame nago yabivuze yarabivuze kubera bivuze byarabivuze
None se mushaka guhindura iki kintu. Nese muzaje uvuga ngo yitwa Birane Kagame. Yego wa mana we. Ahubwo umuntu uzabya kandi ufite ikibazo. Priya, bino abyitondera. Mbyi ariko se dore rero nibi ngibi ndimo ndanga. Ariko wa mana we, ibi bintu biraza kugenda gutera. Ko hari abantu bashaka gufata ibintu akabigira ibyabonye. Ibi nibyo ndimo ndanga. Nago biri bukundi. Wenda nka Hussein Kagame bishaka kutaza guhura. Oya pe harimo ibintu bitazahura. Nokuri. Sibyo Irene Kagame oya ariko gateka Brianne Kagame birajya oya aya priya ariko ko muri kumunyakara aya priya iya ni Kagame birahura ariko mana shangura mwana ariko mana mana uriya mwana w'umuhungu mana imana mana kubera ikintu mbega agira ikinyabupfura atanga icyubahiro n'ukuri mana uzamuye ibintu byose ashaka kwanza nagarire wenyine abantu bose bari mu mutekano abantu bose bambaye city ariko city yo we uri kureba heza city yo kura kuri cyo gipira mana we mana aba naga bambaye imyenda ya hatari nawe uri kureba kuri mana yanjye ibyo tubyihorere ambo ubwo rero ariko kane ko guca intege kanongere nzi guca n'ubundi nawe warigiye bahamagara ntibakujyane ari icyo utajya bahamagara ndetse abakoze bose muri campaign ugasanga bakwibagiwe ntari bibazanyibagirwe n'ubundi reka nkubwize ukuri perezida ashobora kujya guhura n'abantu bose bakoze muri campaign ngo bakanyibagirwa yakwibagirwa uko ntari yerega mfite ahantu henshi najya kurega wa muntu we ntugire ngo ahakoze ko nyiteranye bazansigeze kibazo umuntu we ntibabo ariko nta kibazo bazansige bagende nge nzijyana ni ibintu byo kugenda mu gihiriri nta nubwo ngenda bushaka cyane kaye ariko wama ariko sha zari zihungu ivumbi huse sha reka nkubwize ukuri hari ibintu mwa mwarakoze mutazi mwakoze ishyano ngo muzajya guhura ngo nande mana yanjye uriya musaza ni mwiza we nibwo nari mubonye afite uruhu rwiza mana yanjye arasa neza ni mwiza mana we ni mwiza pe indezi pike ndavuga ngo yaje kuri stage yanjye no gufata video birangiye guca impande neza umva ndamureba pe nko muri metero ndabyibuka ye baba data we noneho yaraje ndacanganyikirwa nkazajya mvuga ngo umugisha nanjye unzeho umugisha uzaho hano yakandagiye nakandagiye nk'inshuro nka 50 nongeye kuhava naravuzana ni mwiza arasa neza ye baba data we mfite uruhu rwiza cyacyacyacyacya gusohoka tembo nkujya ariko nshya tembo ni inshyeshya wagira ngo urahinduka kubitamo give ya deza ariko mpaye ngo watembere ngo ka give karahumura ye baba we mana yanjye we mbega umuntu mwiza we ako mana nshaka nkubwize ukuri ni ukuri nuko abanyarwanda babizanamo utundi tuntu tutari twiza ariko twari twifitiye umuyobozi mwiza udukunda nuko abantu nyine bashaka guca ku ruhande ngo bashaka gufata ibintu babigire pasono babigire nk'aho wagira ngo ni ibyabo gusa ariko twese tubigenje nk'uko abisaba nk'uko ni ukuri kw'imana yo mu ijuru uzi ukuntu twaba tumeze neza ibintu byanyira neza neza cyane pe umugani wabivuze ngo umwami ntiyica wayica rubanda sha hica rubanda pe ngo umwami ntago ajya yica nuko iri kw'imana ayitangira amahirwe yisuhuriza abantu imana we ariko nk'abantu bamaje kumukora mu ntoki mwana mwagiye muturabura ukuntu haba hameze ikibazo se shaka umuntu wahuye na perezida ahita bigira intambara ukagira ngo nawe yabaye vice perezida niyo mpamvu njyewe mfite amatsiko yo kumenya ikintu umuntu wahuye na perezida avayo ameze ukuntu aba ameze ni ukuri kw'imana njye maje kubona abantu baje guhura na perezida ibintu babishyize ku yindi revu nabonye wari wihaye ba knowless
Oya nago nabihaye. Ngo banze kujyana bwiza. Oya. Norese yagiye kuri stage yivugira. Uretse gatoya twabivuzeho nijoro muri space. Twavugaga ku bintu bibiri. Yego. Njyewe ndi ku ruhande rwa Norese nkaba no ku ruhande rwa bwiza. Yego. Inkuru yanditswe ivuga yuko ngo abahanzi batuye mu Karumuna. Yego. Bagiye guhura na president kandi bagabiwe. Noneho turavuga nimba koko ari abahanzi batuye mu Karumuna bwiza yagombaga kuba ariyo. Ariko none nkongera nkagaruka kuri Norese Irene. Nanjye ari njye president abwiye ngo zana abantu 10. Najya kugutekereza cyangwa nabanza ngatekereza gang. Ko president we ntanumira zanumira njye nyine kuko akivuga ngo gang ni kubanza kuducakaza no mu mubiri. Ariko mana yanjye reka nkubwize ukuri, Norese amaze imyaka myinshi mu muziki. Nibwo yarabonye amahirwe nawe yo kujya gusura president kandi yaranabyisabiye. Yaranabisabye yego. Ariko uwanditse ari nawe uzagenda wenyine nanjye. Ariko uwanditse yanditse ngo abahanzi batuye mu Karumuna ibyo ari byo byose niko banditse ntago sinzi namanya amatitire ku gihe benshi bavanga abahanzi bo muri Bugesera ngo bo mu Karumuna yego. Iyo rero banditse abahanzi bo mu Karumuna bwiza nawe goma. Ariko bwiza nawe wibuka ko yabonanye na president kandi nawe ajya kubonana na president nta muntu yajyanye. Oya bari benshi ahubwo icyo gihe bya Tracy bari ikintu ryose. Oya muri genge yiwe muri genge yiwe yifotozanije nabo nyine mana. Hari Claude wabonye ari kumwe na president. Claude yifotira hari yana na Claude eh andi bana shari komana. Uziko Claude na mana navukiye ameza ngahe mvukira. Claude afite ifoto na president. Urakoze cyane. Iyo banditse ngo abahanzi bo mu Karumuna nabwiza yagombaga kwibona muri abo bahanzi. Ariko nanone Norese yarasabye. Oya yarabyisabiye Norese ibyo bintu. Kuba rero Norese yagombaga kugenda akajyana na genge yiwe n'abahanzi biwe n'ibiki bye sha nanjye ari njye pe nanjye ari njye nagezaho ngo ejo dukora space twakoze space numva mbabaye mvuga ariko sundi ku Norese nk'umuntu w'umurigend yagombaga kurabura undi mwana ko baratura ariko undi mwana wuhe nako uriya muntu uza uramuhanze n'umuhanze mugenzi we rekaba nahanganye. Urakoze cyane ariko nyuma byageze hagati ndavuga ni ariko reka njye mu kimbo cya Norese nanjye ari nge bahaye iyo opportunity bakambira ati DJ Briane ugomba kuzana abantu ntarengwa byanga byakunda bari abantu ntarengwa. Yego. Kuko hari abatari abantu ntarengwa Norese yajyana n'abahanzi bose n'ibiki na famiye yose yahurudukana. Ariko nanjye ari njyewe uhawe ayo mahirwe yo kuzana abantu batarenze 10 n'urugero bro nago najya gutekereza umuntu wakurepe nakwiyemeyeho natekereza abantu banjye ba hafi. None ikibazo rero nagukize. Erega ikibazo naga ari cyo kujya guhura na president. Kuko guhura na president ni ibintu yanakorera n'abandi barahuye nabo babwiza na ba Ish Kevin bebushari naga arahura nawe. Oya, menye bari. Ntari bari ko Ish yahuye nawe. Ish barahuye. Nabandi bahanzi bandera na Brice yahuye nawe. Na Kivumbi yahuye nawe. Areka ja. Areka gas. Nawe izi yahuye nawe. Urikumva nago guhura na president ari cyo kibazo cyabaye ngo kubagabira njyewe haraba jene ejo bari bavuga ati ngo buzirero ngo inka ya president ngo ni kuri yaguze ngo ibihagaze nka miliyoni 15 tayari yo byageze mu mafaranga induru. Se mama ariko president afite inka nyinshi. Inka ye nyine inka y'umunyamuryango president aragira ati twe tuba twarakoze mbere dufite n'akantu kuba tugomba no kubagabira. Ntabwo president rero yafata na imana ibye barambwiye nka ya president bihagaze 10 n'ize urambwira ngo barakuga ariko shanga umudari ariko shikoma yo bwiza disi na byabwiza disi bro nawe ari wowe njyewe rwose pe uwanditse inkuru akavuga ko ari abahanzi ba Karumuna bagiyeyo aho nabwiza yagombaga kuba arimo pe tujye tuvugisha ukuri. Ariko bro nka Norese wabisabye ku giti ki abyisabiye akavuga ati baragize bakambwira ati tuguhaye liste y'abantu 10 niba ugomba kuzana koko bwiza ah muhinduza umugitariste nanjye koko mana yanjye
Knowless yari kujya gutera nanjye natekereza abantu banjye nanjye kandi namwe ndabizi mukurikiranye ikiganiro nawe ari wowe ubonye ayo mahirwe watangaje se watekereza abantu bawe baha ukuntu bitangaje tureka kubeshya ukuntu bitangaje natangaje anubwo arabivuze saragusa ari bona bakicukiro bona bakakire ngifoto narayibonye ba baneri ngabo se batuye hano mu mujyi wa Kigali oya hari aho rwose nibikosa ari ryuwanditse nkuru akagiye kina music ahubwo ivuga ngo abahanzi ba kina music bawe na president ndo nabyumva yego ariko umva nkubwire ni kumpande byiri buriya ngo bwiza ni kavukire hariye hanyuma se kuba ari kavukire bivuze iki buretse se atuye hagati ya Tom Close na Knowless bamagaye bimukira buretse se hanyuma ariko nubundi Knowless yarabivuze ati umwe twaje twimuka undakaza ndakaza kavukire komana we uru ruganda gusa abantu nabonye babishyiramo amatiku ngo ni ishyari nge nibaza ko Knowless atagirira ishyari bwiza ese nawe azabyisa kubera yuko buretse se kubera yuko Knowless yaba ari mu mafaranga yaba ari no mu myaka n'ibiki araruta bwiza byose arabimurusha nta shyari yamugirira byose arabimurusha sibyo gusa niba koko yarahuye n'abahanzi bakarumuna bwiza yagombaga kwibonamo ariko nka Knowless nawe baguhaye amahirwe bwiza asabye president Didier ashaka kuzaza kugusura mu rugwe abira biboro byita birabyinka ziba wabira bistafu murguri murguri ariko mana nge banayingabira mbaye ntanazi niyo bibera kurikira ariko ko cy'umuryango azanyigabirire nge bangiye bararirwa azakweza burarirwa ajya kwisundira umukoro wa burari bazakwereka hari urwengero ndakubwiza ibyo urwiri babereke urumva mani bwiza nawe abonye president akambwira ati uzazana abantu 10 yatekereza kuri umuturanyo Knowless ego cyangwa yatekereza kuri Claude agatekereza amisho ano muri kikasi biragoye ine agenga impamvu byawe nuko ari na agenga imaze igihe nini yiyubatse nimo abantu ba Tom Close bafite imiryango hariya buri karere buri buraho buraho president yajyaga ku masite babaga batoyemo umuntu umwe Wow. Uri buvuge. Hari rero nabo bari batoye Knowless. Ni nawe mukuru, nari gutora bwiza se gute. Uri kumva? Ariko sawo naho babisabira abantu barahazi. Ariko mwagiye bujijegera mwa bantu. Buri wese akamenya ikicira barizwa. Ubura ahantu basaba kugira ngo barahuza kuvuga imbere ya president urahazi. Cyangwa ubuzigo biragwiriranye. Cyangwa umuze ngo ni ibintu bapfuye gupapira bahise batora umuturage waho ngo ngwino uvuge ngo navuge reka reka ari abarimo kontrole tekinike harimo utuntu twa discipline twa hato na hato wasaza ngo mwebe bazitemo ngo DJ se abivuze nabi bafite nubwo wawe ko kiri bujya ari imbere kigahita kivugira ibya cyagira imbere kikabivuga nabi kikarabivuga nabi kigatangira kikisabira ibintu nuko elementi elementi nuko bamuhaye mikoro yibereye mu ntare ngo bavuge imbere ya perezida ivugira utuntu dukeya dutanga ariko aramaze Irene wowe mani nakagira umuntu waveba nawe ndabizi neza yuko bagutunguye ukavuga ati gira ikintu ubwira perezida wajajaba watangira gutekereza ibintu bifite akamaro nyuma yigendeye rero Knowless yaragize ati turashaka kuzaza kugusura nk'abaturanyi tugatarama rero niwe bagombaga guhereza uburenganzira bwo kuzana abantu ashaka bro ibi bintu tubiveho rwose nta nubwo bigomba kuba amatiku nta rwango rubirimo ahubwo wenda banditse ngo perezida ahuye n'abahanzi batuye Karumuna ariko nanone umva nkubwire nimba harimo ngo abahanzi batuye Karumuna aho rwose bwiza yagombaga kuba Knowless asaba yasabye ko haza abaturanyi kandi nigishaka gusanga ushaka gusanga Knowless atuye aha bwiza atuye aha ariko batanaziranye cyangwa batari n'inshuti nabyo birashoboka kandi ikindi bibuka ko iyo hajemo akantu ko kugabira abantu bararakara wenda bwiza na Knowless baraziranye nasuka gute se bataziranye simbihamya ko ari inshuti buranega kampeni ya Elvin yagaragaje ndakunze nimperforming ngire yanyu rwanda ngiye nyireba nkavuga nti merci
Nizere ko abahanzi mwabonye icyiciro mubarizwamo. Merci burana ngiye mbibona. Uza checking Knowless yajya kuri stage re kumwe na King James cyangwa se na Bushari. Imwe na rimwe agacamo Chris Easy. None se Bushari ni uwo muri Kina Music? Oya nuko sinzi ukuntu wowe sinzi wabipanze. Oya niko amatimu yari yorganije. Timu ya Bwiza na Melody. Gusa abo bose bafite management rega. Yego. Knowless afite management yo kwa Clement. Nabwiza akagira management yo kwa Claude. Sibyo kandi nta bihanga bibiri mu honimwe. Yego. Na Kikas na Kina Music. Kandi na Kikas yakundanye na Kina Music. Oya. Nimukaseze kutubeshya. Na ushuti mu rwuri rumwe. Oya. Nago bagabira rebe byiri cyarimwe. Kana ko kugabira ariko ko kari kenshi mwa. Kari nako kateje. Ariko kana ko kugabira umenya ariko kana gukome wa mugari. Ikibazo gikomeye. Ntago twakamenye neza ko karugo. Eh kugabira ngo buri yango ewa. Nawe nagakora. President ariko nawe reba president akugabiye. Akavuga ati wanseye kankugabire. Nago yaguhaga. Reba nyine president avuze ngakukugabire. Nago wasonde kwa pe. Kandi nanye ndi mu bantu bazagabirwa. Ko muraje mutangire muvuge ngo nzanye bya bindi byanjye byo kwiyemera. Ngone ereka nkubwiza ukuri man ibintu ni gahoro gahoro. Warubizire ne warubize. Oya. Ibi byo warubize. Oya. Byihorere rero. Aka nego aka. Comment. Eh nago na arugo barubwo makanye. Ari comment nshizeho uzagabirwa City you Ian uzira umurangira ko we ntarugura afite Ian azanyera amafara nkumuze gibyo by'inzuri ajya gukora inka nayikore ndayi ma ndajana esaho ndakodeja nyirinzu wajya mama amereye na ndayijana esa ikizo ufite imbwa eh ngaho na ujude ngiyewe nzahura n'umusitiyu ahita nkubitira ikintu bita umufungo ibi bintu muvuga uzabureba ariko ifoto umunsi uzayiza njye nasabye imana yuko imana izambabare ngengere nk'abasitiyu nk'icumi bagenge yanjye gusa inshuti nyamvuga ni inshuti y'umusitiyu kari maje kubabona ubu mfite babiri b'abasitiyu kandi ngiye bari gusohokana nababwiye ngo ndabakunda nabo barambwira ngo natwe turagukunda mana we uwakubwira uwo munsi niriwe nagahindishije Kicukiro nendaga kuyima nabo banye bari kwisohokera modoka ndababwiye ndabakunda nasohora umutwe mu modoka nimeze nk'umusazi ndabwira ndabakunda nabo barambwiye ati natwe uri hano sasa rero nyibona umuntu wanditseho ngo siteri kumbwira ngo nanjye ndi hano yeho we wa mana njyewe ndifuza kugira abasiti nubwo baba icumi gusa genge wowe uduhamagara kuri telefone ugahita umbwira kana iya narimo eh oya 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 ariko se bitewe se umusiti yo oya oya ese kubera iki bigera ku naba genge yawe kubera iki se na nje nzaba gengeye aya aya briya ni ibi rero nanze mwabantu mwe aba bantu bo mu yandi mashyaka batangiye kuzaza bafata ibintu byacu bazaza kuzaza kwiyegeka mwe abantu bo muri za abantu bo muri za oya njewe barabaniga mani barabaniga ni ririya ni ishuri ku izina ry'Imana City ni ishuri rya discipline rigomba kubera abandi bose somo bakabona yuko bagomba koroha abantu ariko uzi gusanga umuntu wo hejuru rene aca bugufi ugasanga mani umwana wo kwa mugyusi na yakavimbye kubyimba gusa umuntu urajya kumusuza bounce kakujugunya arangiye mbibona kuba star bamwe na bamwe eh cyokoze ugasanga umufanaje kugusuza mani uri aho ngaho kubera umufana uraho kubera izina ry'umufana umufana adahari ngo ibikorwa byawe agenda liking ashyiraho comment akore subscribe ku bihangano byawe bro waraburiza ukabona umunyamakuru mara ari kuza kukuvugisha ukabwira umubawusa egezayo kandi itangaza amakuru ari ryo rya mbere usora igihangano rikakuzamura ibihangano g warangiza ukabona umwana ariwo w'umugomba icyubahiro sibyo yambaye umwenda nzakoresha agapira kanditseho sitiyu ntari biyo muri hudu nako ntibyagenda njyewe ndakubwiye ngo ndashaka kuba genge ya sitiyu ambo ikinyamupfura cyangwa ngomba kukiga yego nta kibazo kukorohereza sitiyu mu magambo arambaye bivugisha wibireba wibireba buriya wibireba wibisoma counter shyiraho mikoro
shiraho mikoro CTU counter counter terrorism unity fuck ne nibyo bivuga fuck ko nayiriho oye nago ravuze CTU fa nago ravuze CTU eh yo fa nayiriho aziko CTU kumusha Hara jinsi kwa na kuzawa wakenge gutes. Kuchuta maji aisha ngo situ wisobanuri. Nara kiva juu. Ako nara kiva juu yako. Mokabo we. Arahonga kusa. Aye. Aye. Dofitina. Aye kaisha ngo zawa kuroga. Nuko mwezi kupanga situ kuri situ yichaji. Woye nje situ tando kajibinu. Aba ba no ba aisha ba bari gusha kama batkwari. Yego. Sibjo tando kanyarero gang. Eh, njewe rero ndi gang. We ni gang. Shuti. Eh. Nje na umugabo ushakamo. Urashaka mu besto? Shaka best friend. Best friend w'umusitiyu. W'umusitiyu. Eh. Yego. Cyakoze ni wagushobora. Ha handi baba batakoze mukajya no gusangira mu gaciringa. Umvishe gang nchaka. Amuri ibyo bintu byanyu ngo murashaka abagabo muri sitiyu. Abantu bakoze amakosi. Abantu barize. Muve mu byondo ji. Nabonye abakobwa bapostinze imitima yabavuyemo man uri amuniga nta nabantu bashaka kure Yesu man abari mu kazi akora ku muntu abanza kumukubitiriza nta ngo muzuri ko bakubitiriza ari ubusa umuntu ma yahengetse ibitoki byo muri Togo j bundi sele bayitera gute ego wa mana ari kisi nabyagutya ni gute se nyine ariko se ndi mu biki so Ninagerageze. Uri kubana none ha ari insinga ziri gufata kuri watermelon. Gusetsa. Abone te iryo muri Kongo we nabonaga ibintu niri gukora nkabona sinzi byari. Mura te iryo muri Eride se. Ariko bari. Chokoza shangiye wino campaign yabayemo ibintu byinshi yatumye abantu twe twagiye tuzi ko ari ukwamamaza gusa ariko twakuyemo n'amasomo menshi. Yego. Yego twakuyemo amasomo menshi. Mane tugomba kuba umuntu mweji. Wikumva yuko hari icyo usumbye wo mugenzi wawe. Kandi niba ari n'icyo ufite umusumbye umufata akaboko. Mujyane. Hey. Umuntu umuha amahirwe. Mujye muduha amahirwe. Dufite ibintu byinshi tuzi ariko kubera tutabona amahirwe yo kubyerekana. Bamwe bapfana nabyo. Kubu na waruzi ko wajya kuri stage ukemusinga. Baravuga ati ibigambo bivuga muri interview. Ee. Batari kuri stage ahita sarara. Ariko si uwaba wafashe mikro kavuga ukanirwa no zose si mikro. Zose ni mikro. Njye mu ni mu buzima bwanje busanzwe ndi umuntu ucecetse nta n'ugushaka kunyumva na magambo nta yo mfite yo kuvuga. Ariko kima iki kintu bita mikro. Nubwo yaba ari igikinisho. Nshobora kuvuga nkiriza umunsi. Yego. Rero mutanga amahirwe. Mwijya kureba cene wanyu. Ibyo byene wanyu nacyo bishoboye sebyo kwari bene wanyu z'ubundi bashoboye iki? Ai, komana. Eh? Wowe urazana umuntu ngo nuko mwirirwa ngo muryana amaturu ngo ni umugore wawe ukaza ukamufata amani. Umwanya wakabo ushyizemo umupeti wihira inzu z'ibyo ari gukora. Ukawushyiramo uwo mu baby ngo nuko muhora murarana. Ngo nuko ngari uwo mu muryango wanyu. Cene wanyu ni mu gikure mu kazi ji. Twe mu muryango wacu ntagaruko bimeze. Wewe barimo baragushyira ku masite ngo ujye gukora no muri RPF nta nubwuzi ntiwigeze unanarahira. Ahubwo mwabonye ibintu byacu bikomeye bishyushye umuryango wabaye muryango turemera turabakira zitubigenze gute. Kuko kutaki kutaka nka guhereza umuntu. Ariko noneho byibuze n'abarimo man mwishaka kuzana mu cyene wanyu cyane ngushavuga njyewe nta muntu ikintu cyakimbabaza. Babazwa n'ukuru nta bantu bakomeye barenze tuziranye nanjye ngo bajye bankira mu kazi byibuza njyewe njye no kugakora ngakunze ma sibyo nerekane nibyo mfite muri njyewe nashobora uri kumva ariko RPFG iyo bavuze umuryango nago bavuze ishyaka bigenda bikemeka gake gake gahoro gahoro cyo ngondira imana ni cyo ngiye gahoro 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 batahabwaga amahirwe birangira barayahabwa yego nago umenya hana mahirwe avuye wizara make ujya konuka bona umuntu bamushinze ngo we ni wowe ugomba gukontrola aba DJ ugasanga arimo arashyiramo ngo nuko ngari mwene wabo none se judafite mwene wacu ushinzwe uri muri iyo komite biragenda gute ngakira cyana ngo harashya
kuko ko ngukira cyana ngo hashya ngo giteye neza ngo Brian ngafita ngafita uruda ngateye nabe dari cheras aba kopire banyu bateye gutera ari kirene ndabaye kubanaje nange nambaye bino bye ako kabazo ubukabajije byibuza uziko ni dusubira gukora ikiganiro ako kabazo ubukabajije byibuza uziko ni dusubira gukora ikiganiro ngomba kuzajya ngomba kuzajya muri Jiva collection nkambara kenda keza nkaza tugakora ukaza batayeho ku izina ry'Imana urumbaje ngaba ngaba kopine aho kopine babo eh uburi muri bazanga banateye nkanje never kobara yaje tagumiriya nje mbansa neza ndahumura ariko sheneye nka kamara yika ariko mana we ariko ariko sha ariko mu Rwanda we nsarugwamo aho ni wumva ngo nahavuye zangaye aha turaruhanga umva ntiba mutoye eh ubakazi karatangiye sa turi mu buyobozi bushyashya ibyo bintu byanyu by'ibitekerezo bipfuye bishaje ariko ubundi ukuntu mba numva byakabaye umuntu ushoboye akazi aho bisaba ko nzagenda ku yemusinga nambaye ikanzu nzahatambukana umucyo gitore kugahaye gitore izi niyo iracyari ikibazo cyane kubera genda nk'uri gusubira inyuma baguravinya kwigenderaho reka nige kibazo ariko nabyo nzabyiga eh Nima sawa kuzambaga kanzu zazo kambaye. Urakoze cyane. Eh. Arakuntu mafungu dusatsi. Naribi. Uyubize uyuse kujya kufungisha ni minota ingahe? Direct weta bakanyereza. Ibyari bigoye. Byararangiye. Ibi nako bigoye. Ibi no kujya mu mugi minota 33 biba birangiye. Eh. Makeup ni minota itarenze 33 biba birangiye. Yego. 10 yange. Hari ibindi ariko bidafata iminota 30. Yee. Imyaka. Tekereza. Urugamba rwari rugoherwa. Rwararangiye. Warabyaye narabyaye ubu narabyaye indarari ntwite yavuye nako yaravutse wabona uri kumva ubu nuko gutumira uvate akano kadine kari class turashaka mu DJ ariko uwo mukobwa bigaragara yego aho uzajya watambuka gitore neza mu gakanzu neza nitonze bankubiteho birabi boro Nanjye matambukana. Ariko ngiye kubigenda ugiye gufata nkundi kwezi. Ko gukora practice yo kugendera muri high heels. Tegekoze ni ari utukweto tuba dufite agataro gato. Kandi igihe byasaba high heels. Nago mu muryango wacu nago bategeka kugenda wambaye high heels. Ariko ubwo wabuteye neza high heels zigabura ariko kamero kazi cumbagiramo ari gukazi. Ibyo bakabyambara uhageze. Nari. Icyari kigoranye cyararangiye ubungubu nzajya kuvuga ngo ikibazo ngo bameze nk'igihungu reka nanabwire mbonereho nakubwira abantu ndabasabye reka mbisabire hano kuri kamera ko nabisabye na nijoro kuri space ndabinginze nge Brian nta mugabo nshaka kandi ni ukuri ibyo nibiva kundi bayo umutima wanjye kubera iki se arukorongoye ku ngufu buretse kunereta sha bari kugutereta ni ukuri ku Imana bisa hari ikibazo umukobwa natereta nibyo ndi kukubwira nago nye nshaka umugabo buriya kugira ngo wemere guteretwa nuko ubona nashaka icyo kintu eida ushaka kubaka ushaka umugabo ushaka kubyara ushaka nyine gukora umuryango w'umugore n'umugabo ibyo rero nge ntago mbishaka kubera iki se niyo mpamvu abantu bamaze iminsi banereta mumbabarire ntimuzongere Ngonye kugutereta. Nago shaka kuzagaragaza ikinyamfura kibikona nabatijwe. Ntago mbashaka kubwira umuntu nabe. Maze iminsi mbona abantu benshi bambwira ubwo bugore. Osigaye uteye neza nk'abakobwa. Nari ndi kwamamaza ejo muri namba ya gasarubeti. Ewana umuntu amereza details z'ubuzima bwe we. Njyewe ndi runaka. Nkora ibi. Ndishimye kuba warakijwe nanjye nashakaga umukobwa ukijijwe ariko wamana. Intiye inti none ati none rero njyewe ndagukunda inturakoze nkagira ngo nurukundo rw'abafana ati hoya ati ngukunda urukundo umugabo akunda umugore ndamwana umva ngugere wa mugabo subimbwiye mbabarira wita umwanya witakaza umwanya usubize ibyo binaho bivanye umutima wawe uhurwe
abarambwe ngo mbwo bikubwe ngo umutima wange uraruhutse yare namwe mbabara pe ndundi wikirisha wabaze guhuka pe nukuri kw'Imana nukuri kw'Imana ibyo bintu mubireke ntaga ari ibintu byanjye wapi akubere nyamara byawe nango njya bakuru umutinganye kazi maze kubyemera nago ndiwe abantu baragutera tukabyanga ngiyewe mbashaka umuntu dukundana ariko tutanamarana n'icyumweru oh cyabyo ni ubuhehese warakijijwe hitamo ukundane biri seriye ariko ngiye fite umuntu dukundana watugiye kufite sheri yego ngo akahungu kamafuti oya karaka amafuti twaratandukanye haje undi muhungu uri seriye yego okay sawa tuje cecetse uraho nyine nawe bwera bwera nawe arara bwera bwera ukeneye umugabo uri seriye gukorera ubukwe nago bikunda nago bikunda na mugabo nyeneye dukorana ubukwe ngo tuzabane ubuzira hezo kankureke cyane yabo abo ngo bakomeza gutegera amamoto kankwihorere ngiyewe ndashaka kuguma meze gutya mfite urubyaro nitaho fite umwana muto witaruza n'imyaka 2 byo bimenya yego umuntu yaza akaba gufasha nyeneye kumwitaho umuntu yaza akaba gufasha ko bakanje ariko se we nzakaza mu kigano rya ko ni keza we kasigaye kazi kugenda ni kekobwa keza ni keza n'ukuri akirene akomana ni keza nakabonye mugiye akomana ujye ubibona ugashyira mu kagare mugiye guhanda ndabona izina ry'Imana ako Imana ura mwana w'inde yakwiye kuvuga ku kiyo mu rugo rw'abakire ariko nawe yaruvukiyemo Imana ikore ibintu byayo reka n'ukuri ntagura mwana nakwiye kuvukira mu rugo ruraho ngaho ruwaya waya ipe Imana ibifite ariko akosha Imana irapanga koko ubonye byadadi birashaka kuruza oya hoya uri murasobanura ngo akazi ukora nk'ibirafashe igize urabura kujya gushaka abakobwa bari seriye bashaka kubaka ura uri kumpobagira uri guta umwanya wawe ariko wese ubona ukuntu abakobwa beza bagowe ngo hoya ngo Bria akuma n'umuntu aba yumva yandongora muri abagome umwarampangiye murashaka kuza kubira nyamara ibyo bintu bizagushiramo ngaho nibere yewe nari umunsi bizanciramo nzaza nabwo mbibabwiye mbabwire ni bya bintu byanshizemo ubu none ndashaka uwo twubaka azaba tayarahari simbi kubwiye ubu ngubu sinzi igihe bizatwara ariko hari igihe twatuganira ibintu mbwiye ati cyahiri hata bya bintu byanshizemo ariko si bikirene ah kankwihore uburyo nzaba ndi kumwe n'umugabo akambwira ngo mbana gwe cyane rwose cyane kuba ndingira imana atahaho Eh ngo nye kuba tingira ima Eh yagera ni joro akankoresha imyitozo cyane rwose kumirwa ubu sigateka namara Bria ayo wigira nari ayo wigira uwo muntu ndamutegereje na wamenya iby'Imana na wamenya ariko ntago Imana nibaza ko ijya gukorera umuntu ibintu bitewe nuko na wabishaka nge nyeneye kwirerera abana banje nyeneye kwibonera abana banje bari gukura icyo ntago giye ahubwo bakarongora bakanarongorwa nkababona reka icyo ntago kivuga ko nubundi icyo kiraba nubundi ufite umugabo wewe ngo nibwo kigenda neza umugabo wumva neza iyo myumvire yavuga uti tubarere nawe nawe kongera gakurira bundi bushya gisigaye giteye neza ngwiki igabo by'ibihehe se babiri kunjija mijijo eh Eh abyumva bya ni myenda nana yivanamo bikandeba nambaye ubusa. Imana izabana. Nukuri ko nawe nawe nicyo washakaga Bria. Ari umugabo w'umubosi Imana imbabarire. Nuko nyine nago namwubaka ko numukire pe. Ariko tumaje gurishuro nyinshi akambwira. Tuzajya rengo Dubai. Ngo tujye kwirongoranira. Nabugira boss wanjye ntabwo ibyo bintu nabikora kakora wa niki cyane ara kandi ufite umugore umugore we ndamuzi ni na mwiza yo mana biteye ubwoba yowe ariko kiba kifitiye irari ariko bana we kiba kifitiye irari naramubwiye ariko si ubona ndi mwiza wakuma sha shibigabo by'ibikire n'ibindi spinne
abana bateneza bago hano hanze mana abana bateneza bararushye pe eh none ibaza ibyo bintu none ubyemera kwera ku wende uyu mpamvu nkawo ufite ibiceri wakoze nakandi kazi kawe ntaribe hari umwana rero uba nta nakazi wende afite sometime Imana ijye imbabarira mwabakiremwe mwaba boss mujye mu makazi pe nimuzanteza abagabo mwabanwe nibagiye kurara bancurika bancurukura mujye mu makazi ngo ndyayo nakore ndyayo nakoresheje intoki zanjye pe iyo babadata we umugabo mwakakubwira ati twagiye n'undati twagiye n'undati twagiye bakagira akakugira kayungirizo bagacurika bagacurukura bakakuyungurira bakakugira agatorezo rekabaye nakazi wajya gubura kubera kuntu waruteye nabi wahora niki eh kandi barashyiraga amabande bagati iki kintu kibagemeza nk'igihungu mu kihorere bakajyana abana bameze ariko nange nsigaye nsoka nk'abakubitira amakano gato eh asigara mbarebera muri rinete eh ariko man ariko sha nibuzi kuteye nabi saba senga eh ufite ikibazo ufite umwaku ubu none waje ngo nyashe uzi ko mwateye abantu depression ah warazizanye nk'umuntu uzi yuko abantu badafite nyashe bafite depression muzaye kubuje mujye mubona umwe yiyahura undi kundi umwana arira bakabona nta kibuno yego agahita yumva arasaze yego ngo barashaka nyashe barakora he yakora ujyanwa kubise kwibarizo bako umuntu akagira depression ngo nta nyasha afite ngo ntateye neza ngo ntaki shwi bikamubangamira cyane bikamubangamira cyane ariko rene birabangama hari umwenda utakambara ubu nibwo mbibona we kubaho ntacyo ubu ngiye we nsigaye ngenda kugura agapira bakambaza urambari ye size nambara small ngo ma ex eshatu ngo ex ebyiri ngo nako ngo ex eshatu ngo baba we umuntu w'umukobwa niba uteye nabi pesa imana ko ufite depression izana kuri urabibonye kuba muri kino gihugu nta nyashi biragoye nibyo abantu bishyiriyeho ariko abantu byabateye ikibazo byabateye ihungabana uraho ngaho udafite nyashi ukumvura igicibwa urahura umugore ufite umugabo udafite nyasha ukarara umutwe umeze gutya kubera abakobwa b'abandi bari hanze ngo bafite nyasha ukavuga ati noneho baramujyanye ariko abo bagabo kuki mutari bako nabo nta nyasha bafite ra n'undi mbyo aruvuzaga ahagana ruguru ariko mana kubura umukobwa uteye nk'abagabo we sheri ihangane icyo kigeragezo nakibayemo ikigeragezo ndagenda nyibamo kandi ibyo bintu iyo bikubayeho nta muntu wabibwira uragenda ugapfana n'indwara yitwa kwiheba no kwiyanga ese bere ko ajyaga avuga ngo uri proud inda yawe biranye muneze wagira mbigenze wajya kuzaruka bavuga ngo sindi proud nge nari ndi proud ku buryo mpamvu nambara bino byo barega ngubwire nakuraga mu mwenda nashyushye kwa kundi buri kuri stage ugakuramo imyenda ugasigara ninda ifoto ya mbere nayirebaga mu gitondo buranaguze urugamba nahuraragara rwo mu gitondo rwitwa gahinda nkavuga ni iyi nda ninda nakajerekani baje badomekaho barituzamo amazi ni igipurizo mana ireka nkubwize ukuri abana hano bafite depression yo gutera nabi kuri udashaka kubyumva ubu nge ndambara agapira kakamanuka shyo simenya nanu kanyuze agapanaro mana noneho uba wirekuye imana ni nkuru rwose ibisutiya urabije uzi umugogoro uzi ubushyuhe bw'isutiya urabuzi ubwo bushyuhe ntago mbuzi ntago wabumenya shumi yanjye uzashaka umuntu uyambaye akubwire ibi ngizuba ariko njye uba akayaga karaza ngakuramo mwaba numva akayaga ubuzima bugatembera neza mw'abantu musabe imana musabe basaba amafaranga shaye amafaranga hari birakunda buriya musabe n'abagabo bafite amafaranga igo ntago muri babi murakenye ntago muri babi murakenye ni ukuri kw'imana nta mukobwa n'umwe wo muri kino gihugu uri mubi yewe muko ntago uri mubi ahubwo ufite ubukene yego nukiruka ava kuri give na tembo nukiruka ava ja ukagenda ukambara size nk'iz'abandi bambara uzarabiye wambaye simo
ubumeze nk'umuntu umeze nk'akadahumeka nahumuraga profe gahenze usururusuzuru dafite gahundu papa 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 gorega ngo nuko mbyibushye ariko amana shuna guri mubi ahubwo ufite ubukene senga imana igukureho iyo nyatsi iguhereza amakire iguhereza ubukire iguhuze n'abaterankunga babakire iguhuze n'inshuti z'abakire uve muri icyo gikundi cy'abakene bakene se bazaba bande bo muryango buri kigoryi sinabikubwiye aya baga bana bari babi baracyenye nanjye nabibonye rwose na muntu erega na muntu wavukiye kuba umukene irene dore twari wari kandi reka ngubwize ukuri birababaje niba ari ikintu cy'ambere kibi njya mbona kibaho ni ukuvuka uri umukene ukari musaza ukiri umukene ari uri ku DJ umukobwa arambaza ati Brian amubonye atwabaye mwiza namubwirane nawe waba kuri ubonye amafaranga nagarije ibibazo cyo kubona amafaranga ndavuga ati yo ndanawe bayibaga wumura oya njye nago ni nago njye ba ariko sindabayibaga gute gurcho rekada sajari ubwo se nago mushuka nk'imbo aho muri mama muravuga bakoreye sajari bo bameze gutera abana baranyweye baranyenga ibyayi cyangwa sajari zirapfu ndizamake nizamece ibyo namaze kumenya urishyira magana atanu ngo barakubanga bakagukiniraho oya reka nkubwize ukuri mana abantu bikiheba abakobwa mwibatera puresha agafata amafaranga yubaka inzu akayibagira umubiri urumva mwaba musa koko sha ariko reka nkubwize ukuri rene ntabwo ibyo nuko nyine mwebwe ntabwo wowe mwabyumva mana umuntu agira depression umwenda uko wakabaye wambara si kuba uwambara yego sibyo ntabwo hari imyenda rimwe utaba wemerewe kwambara nk'imyenda myiza uzarebe bano bantu bamamaza imyenda zino maneke cyangwa bano bakobwa bakunda gupostinga ubona ari umukobwa n'umuteye nabi urimo noneho fata iyo miterere yawe ujye kugura ya myenda bihita bihindura ukagira ngo ni umwenda mubi ukagira ngo ni umwenda mubi ntabwo ikibazo ari iyo myenda ewe uziko ari ibyo koko akenshi ukabonaga ku ifoto ari keza imaneke ikambaye yego hari maneke ifite inda nini kibuno nyashe wapi iyo maneke wari wayibona mu mujyi ntabwo ibaho uza maneke uba usanga ifite utubere tutonyi mu nda hatonyi akabuno kameze gutya ubona nyine ari akamaneke bashyireho ikanzu ngo wayikunze wayambara ngo iyi kanzu ni mbi ubukorodine umuhoye iki koko mwese mbigenze kubwo buzima nanjye nabubaye mumbuzi utakiguraga kanzu gukambaye nk'abandi bana ngo ntukunde amakanzu ngo sinkunda kanzu ngo arakaraka ngiye se ngo biriya bintu ngo ariko se shadiba zambara ikanzu nanjye nyambaye ariko narabivugaga ariko ubu nanjye ariko tuzakora ryari nyambaye se ndashaka kunze kuzagura inzu wambaga kanzu wambara ariko azabikora vuba utuje kandi agakanzu gafasha ku mubiri batazabana nambaye kandi bakavuga ngo narigitiye muri yo kuko ubu ngubu uri kubivuga wambaye bya bintu twakoraga wambaye ntabwo bigaragara n'ubundi ntabwo bigaragara ariko da ko bigaragara wajya kubanza kubwira Huseni ngo inda yanjye ngo nuyihishe ndebera muri kamera kandi bro iyo ni depression ushaka kumva ngo ni ibintu bisanzwe Huseni ngo iyo ndambabarire ngo inda yanjye ngo ntigaragare nsigaye njyana ukazi njye nambaye isengeri ariko uratera abahungu babandira ati nabyo byibuka ibyo bintu yegaye abahungu baba bandura bangiza yegaye mburamukoro buriya nyamara niyo ni ukwiye kubyo byibuka mbabarira tuzakora ikiganiro ryari iyo nageragezaga kuvuga ngo nagiye mu kiganiro nambaye nk'abakobwa nambaraga cya tantine ngo ndebe ko bivamo wambaraga ikibuno si ikibuno si ubyibuka yego ntabwo ngubu tantine bayikuremeyeho umva woya njye wareba abantu baba bibaza ntabwo njyewe najya gukoresha ikibuno erega irene nisanzwe njyewe mfite ikibuno ahubwo ni kwa kundi ubu ufite iyo ufite inda nini izimiza ikibuno ariko iyo indi imaze kugenda ikibuno noneho kiragaragara indi imira ikibuno iyo ari nini akakubwano inda by'inda uzabimbaze nabibayemo agiye kubona mbona
Meno dari mu bwongereza. Ngugiye ngo gufumba tumuntu. Ubume uruhana kaboko. Kubera kuri arumeze nkuri muri urimo uratera ikiro cyangwa gukira basket urimo urashyira muri panier kandi uri gufumba tumuntu kandi ngufumba sumuntu wagira ibyago karyamana n'undi muntu nawe ufite inda sasa zigahurira mu hanga murara mumeze gwa shawa pipe nawe ngo umuntu araryama inda ibiraho igomba kubiri agatuza karaho kagomba kuba kari unanaryamye ku muntu yakumva ari umuntu ariko se ugiye kujya kuryama hejuru y'umuntu indiri hano umeze nk'uri umeze wabatirije uracyasambana na waya ndi kuguha urugero okay zere ko utakibikora ha njyewe n'umusore tuzabana nibiba ngombwa azaba ari umusore wubaha Imana w'umukristu mukundane n'umudasambaye nibyo navuze ubushize umunega yitambwira ikintu nakunze ngo nuko nashakaga umukobwa ngo ariko mwagiye mureka kumva ibintu umuntu ababwira byose koko kwaba harimo n'injuka koko wa muntu shambabara tuzakora ikiganiro rya nambaye ikanzu yewe tuzakora ikiganiro vuba cyane wambaye ikanzu Irene ngewe kugira ngo kugira ngo dukore vuba uzagenda uyigure umamagare umbwire ati bra ni wewe wabuze ikanzu irahari nta n'ikibazo wamamaza na Jiva Collection baba babuzuye ujya kuyamamaza buya baba bafite n'udukanzu twiza kabisa turi kwita nta kibazo tujya ngo tunatwikirira brand bikore vuba uzane n'umwana dusuhuze muzane na nuko karakuze ramwana nagize ngo ndashaka yuko ariko nk'ubu ngo umuntu buretse umuntu kuri MIE hazavuyemo umuntu umwe akazavuga ati ngiye uyu mwana dora aracyara umwana nzamwigisha mu mashuri ahenze nzamwigisha mu ishuri rihenze kuva gitangira kwiga muri creche kugeza arangije ubu hazavuye umuntu hano kuri MIE kuko akabikora ariko twabana bacu abantu bacu bajya bakora akavamo akavuga ati ngiye uriya mwana kuva agiye ubu kagiye kuzuza imyaka ibiri nzamwigisha muri creche ihenze arinda arangiza kwiga yiga mu ishuri rihenze harya amufashe afite namufashe namubonye afite amezi abiri amezi abiri ashyira atatu ngomba nanze ukoresha ijambo wajya numva nawe ukoresha rivugitse nibwo yangeze mu biganza uwo mwana afite amezi abiri ubu agiye kuzuza imyaka ibiri akunga umuntu koko mana kwiga kwazi Gabriel ni ukuri kw'imana mana ntabwo igiko hari ikintu nabwiye umuntu kandi nashimye ko finally yabonye ko imirimo namubwiye nyine nubwo ntari ndi shuwa ariko njye numvaga ndi shuwa muri ngiye ako mbwira ibyo ngeze kubwira umuntu namubwira ngo imana ntigikora umurimo igice ariko mwanga ibi ngibi ko byakunze ngibindi niko bati wewe tuzi ko imana ibintu ntikora igice uzi ko idakora igice nyuma yaho ubonye ngo njye kubatizwa ngende kwibatizwa nitereye neza nyuma yo gutera neza mite mbatizwa nyuma yo kubatizwa mitenjya gukora mu muryango wa RPF nyuma yo gukora mu muryango wa RPF ite bampitsi na Kagame nyuma yo guhabwa izina Kagame ubu tugiye no kuzahura abanangabiri kereka iyo atari akazi k'Imana iyo atari cyokoze iyo ari imirimo y'Imana ariko Imana ko ntikaba igice ntabwo kaba igice nimba rero yaratumye uriya mwana adapfuriye munsi akabaho yego ko uzi ukuntu ari mwiza yego ko Imana ntikora igice ntabwo Imana ikora igice pe akuna kandi Rene nta kinarabura ninkubwiza ukuri ngo niba hariho mu bana babayeho neza mu uyu mujyi wa Kigali uriya mwana abayeho neza niko bigenda ari mu maboko y'abantu bamukunda mama wanjye urumva agiye nago nabasha kurera umwana muto sinabishobora ari mu maboko ya mama wanjye urabona hari ukuntu rero umwana utari uwawe hazamo n'akantu ariko ku bw'amahirwe mama yabonye umwana muto nta wundi mwana afite yego murumuna wanjye umukuru arangije university uri kumva turi abana babiri nta mwana ukimurushya yabonye akana agakeneye pe arakarera kaba nubu ngiye kuva ahangaha njye kugura ibyo abantu mye bagakeneye njye kukareba
kana keza cyane mbabara ndukora ikigano nzaza mana nikore igice ahubwo bikunda iyi mana iguhaye irene iraguha pe ibyo ndu mugabo kubihamye umuntu yagukorera igice kugeza gataka gukwama kavuga nanjye Brian ariko ngiye mwagiye mu ndeba ko ndurugero rwiza yego aha bahere nka kuri wowe umwagiye mureba urugero mukabona ko imana yitanze idatanga ngo koko iyitanze iguhaye Je ne sais pas si vous avez vu ça. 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 Vous avez vu numva ntago mbizi kumbe ari abari rubuntu bakanwira ariko sha president yadabagije abantu sha ninge waburaga pe n'ukuri ku imana ubu nubwo rwose nakipfira nanje byibuza ndanezerewe ine ya president muri rubuntu hari umuntu muzanama inzara nyinshi akatayasinze yapfuye ene si nubuntu rya kugotomera Munda iyo nduri gushyiramo ibyo bintu uzicuza uziko ariho ni ibintu turya bituma umuntu asaza vuba ariko urabona ukuntu nasubiye kuba kana wabeshye umuntu imyaka akayemera n'iyo tuntu duke tubaze dumfitiye akamaro ibyo bintu by'ibivuye ngamafiriti sisha kureba ndaga mbona ngabona ariko jakoza uziko amungani koko wa mungani abinaje umuntu abinako akora ibintu Na watari wari kwidefana. Yakona kabona watobihere na bari hingo. Ya hari ya. Reba. Ubivine. Urambona? Kungengo ntago ngo. Urambona ariko ko naryo. Najya kanumva mu buzima bwanje bajya kambira ngo ngo amahere nuzayavana mu nkumva ibyo binago bibaho. Akuramo amahere na se mu buhe buryo. Eh. Reka reka. Ariko ubu nuwanyica here na ryikize. Ndasobora ngo itamuka ari huyingura. Reba ndasa nuko mane hari umuntu ari yanga shote. Eh. Umuntu ari yanga. Eh. Wemwa urukagira ngo nubusirimo. Ngo nubusitari. Ngo nubusitari kumba umuntu yari yanze. Buraniyo bari kurishyira hangana mvuga nta kintu bimbwi. Umvaga nari. Ariko ubundikunda. Nje ngumbwira rega. Nako mbashaka kuri uru rwange rusaza. Eh. Mbanzi byo kurusiga, banzi byo kuruha. Indayo ntago ngifite indiryamo ibintu byinshi pe. N'utuntu dukeye ubundi nkiryamira ngatuzi. Ibyo bigerera ari n'igihe tuzabumbwira ibintu mbwira uti umugabo wanjye. Uwo mugabo ntago nzi uburyo yaba sa n'ukuntu yaba ameze. Umbwira umutware wawe. Eh hari igihe mucoma yigeze kunyuriraho. Icyo gihe navuze ngo nge na mugabo nshaka ntago nge nsha na mugabo nge ntago by'abagabo wapi. Mucoma afata ifoto yanjye yinda ayitereka atari kubundi katuye tuvugisha ukuri. Nkuyari nda yavuga ngo nta mugabo ashaka. Warareba akabona ndo mugabo wa mwembe. Wenda nye ndi mumaga jambo rimiriwa ndagenda afite miriwari mu cyumba cyanje ndende nkura mu myenda ndireba ndavuga nari ku bundi wa mugani ni ndavuga ko nawe umugabo wajya gufata iriske ninde koko ese amugani buriya iyo ubuteye gutyo mbere amatatuwaje ufite ku mubiri ubarashyizeho yose n'ubu nzayongeraho uzongeraho n'ubu nda tatuwaje cyane ku rwego udashaka kubyumva kuko tatuwaje zose ni icya n'ubu ndashaka gushyira ifoto ya mail ya ya maila eh eh kakan
ndashaka gushyira hano mu mugongo amafoto abiri y'abana banjye. Kaho. Mugongo kandi ni wa rusigaranye byibuze. Ntaribi. Noneho rero nge oyi byata tubaje byo ndabiko ariko humura. Ibyo se bivuze iki? Eh. Ndakubwiye ngo ibyari bigoranye. Bro hari ibintu bigoye kurenza tatuwaje. Ntabwo abantu bafite ibibazo bya tatuwaje. Bafite ikibazo cy'imiterere mibi. Ariko agwa bugane umugane wa mama mumenye ndi bangama. Apana bisanzwe ku mukobwa. Nta kintu wakambara n'akantu wakambara. Ako gakanzu keza ni wakambara. Ubu meze nk'umuntu utwite kandi udatwite. Ubizi ko udatwite. Unanashonje bro. Sasa rero umuntu ufite iriya nda ntugire ngo arye ibiryo byinshi kubera yuko ariko yabiteganije ubushonje buri kanya ndi bikubaza byinshi ngo baganga amafiriti nk'ubu nge sinshaka ukoze ibyo bintu mu kanwa kanjye ibi bintu ngo birimo amavuta sinshaka kugikoza mu kanwa kanjye bibaho nirira imbuto nirira ibijumba bitogosheje nirira agatoki kandi nabwo ibiryo bibaze. Ibiryo bikoze iki bibaze ubundi nkangwa amazi ntayinywesheje none uri kwicisha inzara reka abantu se ugira ngo abantu dufite izitaye tuba tunashaka kurya cyane hinshwi hariko ariko girlfriend wangana bambarize ariko we ubwo mu girlfriend cyo koza mana ntimwihebe mama ariko menya yuko uwo muhungu mukunda natagukunda yabonye ibindi byana arasara arasara umuntu usara agasarira na buriya ufite ibibazo pe yangayure uwo mu boyfriend wawe nagukunda ni kumwe nyine wamwihambiriyeho wamwiziritseho ariko nawe urabizi ko iyo wirebye muri miliwari iyo miterere yawe ubona yuko idahwitse kare munyihanganire ntagari kubabwira nabi nta nubwo ari kubakorogoshora ndabizi birabanga mu bwo buzima murimo nabubayemo oya break icyo gatwa tuzagikore wambaye ikanzu ariko amuka duri murakinjira mu tambaye ikanzu bingabona birasa nabi yego wakoze kuza rero yego mwakoze